cya gitondo ntazigera nibagirwa, naraye kuzimu nkabyukira ibuzima, mbona iz'amarare zitambukana ijabo zigenda ku murongo utanga icyizere cy'uko tutakishwe ukundi. Ntiwari umunsi w'intsinzi wacu, wari umunsi wo gutabarwa n'abacu, abo twategereje iminsi amagana, ya minsi abishi bahigaga ubugingo, ya majoro twararanaga n'urupfu. Umunsi twari twarategereje warageze, abishi n'abasahuzi babura ijambo, gize ngo ndifate mbura uruvugiro, mbura uwo mbwira mbura unyumva, bananiwe kuririmba intsinzi niyo. Bari barahigiye kutumara barabikora, batwiciye ababyeyi n'abavandimwe, batugize imfubyi mama bo mupfakazi, batwambuye izina n'inkomoko, ahitwaga iwacu habaye mu gihugu. Umunsi mbazwa ngo we ni mutugani, nibwo natangiye gusobanuza iby'intsinzi. Data Mbanzamihigo yari he ngo umubaze impamvu atambwiye ibyo batsindagurana ndetse n'inkomoko y'izina Muhagaro. Ntibasaza banjye muri he ngo mumbwire, data yababwiye ko twe twitwa abandi, ese mwe muzasubiza iki nibababaza? Akiwe utazavuga kuri Jean Claude, uzababwire gusa ko witwa Mbanzamihigo. Abaturanyi ko badukweye na mbangi uruhe, urwango batwanga bo bararuhamije, abatarisha abacu basahuye ibyacu, kubanga si impano ni umutwaro umvuna, turwa nande ko nabuze abacu. Ubuheta n'ubuheture bati tubanga rubi, abatugize imfubyi baragatsindwa buhere, dusange abandi maze dusoze urugamba, duhamye intsinzi dushyireho umukono, duheje ishema izina rya Mbanzamihigo. Nabajije amakuru y'imfura mu bacu, niko aheze ku rugamba ntararusoza, kuko ataza ngo anyigishe uko basubiza, yaba yaravuze ko hari mutugani, utahanye n'izagishe zitashye mu kiraro. Yanyigisha ikinyamahanga ngo wumve, maze nihagira ugira uti wowe ni mutugani, nkamubwira ko data yanyise Muhagaro, atasobanukirwa agasemuza tumusime, tumwire tumushabe cyangwa twesige. Amaso yaheze mu kirere ntawe ukomanga, sabi yamanze ngo iturinde inkuru mbi, tutabwirwa ko imfura yatahanye na Gisa, dore ko nawe yitabye Karame kare cyane, kurokoka imyaka y'amahina nukuramo. Ingeri ziririmba intsinzi sinahatangagwa, uw'inzobe wese nkagira ngo niwe wakuze, niko arata intsinzi mama yarahogoye, ese yabaza ibyo abamugwa mu ntege, yaje akatubwira ko bamenye kumasha. Igihe cyarageze umuvunya vitabaro, uwo munsi naririmba intsinzi ndanabyina, mbwira abaturanyi ko natwe dufite izina, imfura ya Mbanzamihigo yesheje imihigo, acyura abacu kandi atsinda ababisha. Ndamwegera mwongorerana ubutesi, niba abasore se bo bazesa imihigo ryari? Inkuru mbi yabaye kutagira amakuru, hanizwe n'irungu ryo kubura se n'abarumuna, ati mama n'abavandimwe mbabwire iki? Akazu k'iwacu kari gato cyane pe, ariko nikabuze kutubumba twese, abavandimwe ababyara n'abandi. Izina rya mama riba inshoberamahanga, bamwe bati masenge abandi bati mubyeyi. Intsinzi ntiririmbwa mu maganya y'inzara, ntawahanika ijwi yahogojwe n'agahinda, nta mfubyi itaramira mu gituza cy'uwapfakaye. Oya, intimba y'abapfuye n'irungu ry'abagiye ntibikunda urusabwa gusamara nk'abandi. Ntumbaze iby'imicopo n'imiduga, iby'agatogo n'umunyigi mbimenye vuba, aho amara atangiye kurekurana, maze kumenya kurenzaho amarura, maze umudugu ukabarandirofa. Ibya kera byo byaramarira n'impungenge. Naririye data ndirira abanjye bishwe, ariko kandi ntegereje Mbanzamihigo bakereye gusoza urwo batashoje, nasa aho baba barageze iyo bajyaga. Akababi natanzeho umugabo kumye ndeba, inyo naho kuririmba zirahogora, amabaruwa ndandika mbura uwo ntuma, bigeze aho mvuga isengesho ndazinga, njya kwa padiri nsaba iy'abapfuye. Nuko njya mu bandi ndirimba intsinzi, ibyo kurirana n'abangize imfubyi simbikozwa, nibahoshi batavaho bankwena, hato batavuga ko twagiye mu bajiji, kandi tutarahanuje iby'intsindagurana. Kera baririmba turatsinzegaye, data yagannye ishyanga mama mu buroko, ku ngoma yabo nta wanjye wahawe intebe, ahubwo bashoje batuvugiriza induru, nuko bantwara data wanyise umukundwa. Magana turatsinze mpitamo intsinzi, ariko nahamiriza bamwe tugasobanya, bampindukirira ntahari barabaza izina, nagira ngo mbabwire ko ndi uwo Mbanzamihigo, bakambaza impamvu usa na nyirabizuru. Abasore b'ubumanzi bo bakandembuza, ntibe namwe mwirebera intege n'ibyano, ntabareba amazuru barashaka ibimyira, nimuze mbashime icyusa mbareke mu mpake, icyakora mama yambujije kuzamena ibanga. Sinamenye ko bagenzwaga n'iryo banga, sinari nzi ko bifuzaga umupira wo gukina, bamara kuwuturitsa bakajugunyeyo,
ngo isi zankwene ncira isesemi ibonye ikimenyetso cy'uko namenye ibanga. Ibya Ngabona Ntwari nabiburiye izina, iyo nkuru mperutse kuyikubarira yose, uramenya utambaza ibivuna umutima, ibyatumye ndeka kuririmba intsinzi y'intwari zangiza agashinguracumu. Sindirimba ntabonye basaza banjye, sindirimba intsinzi nambaye icyasha, oya rwose sindata umuheto n'umwambi, sindata intambara itanya abavandimwe, sindirimba intsinzi ntazi uwatsinzwe. Aho kurata isasu ndeka ndata isano, sinkeze umwami ndabaririza umuhanuzi, oya simpamya urwango mfite inyota y'urukundo, sindirimba turatsinze yaribase data igahuguza mama, oya kandi sindirimba intsinzi bataracyuye intego. Nitwa Umwagarwa.